Mwongeye kwirirwa kandi turabasuhuje kandi tubaha ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Nk'uko bisanzwe rero turagira ngo tuganire ku migani, imigani migufi. Uyu munsi nk'uko twabibasezeranyije mu kiganiro cyacu mu mugani wacu w'ubuheruka, twa twumvikanye yuko tugomba kuvuga ku mugani witwa Ihuriro ni Ihuriro. Ihuriro ni Ihuriro rero niyo mugani w'uyu munsi turaje mu kanya. Ihuriro ni Ihuriro ni umugani abanyarwanda bacanira na marenga ku nama yanogejwe. Akomotse ku nama umugabo witwa Mubera Mfura yagiriye inshuti ze ebyiri arizo Rugango na Murego, aho nahasaga mu mwaka w'igihumbi magana atandatu. Mu gihumbi magana atandatu rero twibukiranye yuko hari ku ngoma y'umwami witwaga Mibambwe Gisanura. Mibambwe Gisanura ngo yari ku musozi muremure witwa Ihuriro, aho ni mu Bumbogo ahitwa Imbirima. Hanyuma yohereza umuhungu we Mazimpaka gutura mu Nduga ngo ayobore ibinozi, kuko abatware baho bari baramugandiye. Mazimpaka rero aza kuva i Ruganda atahirwahi, bukeye ataha i Bugoba arahacumbika. Nijoro ingoma zirabika, bukeye ziribambura. Igihugu cyumvise ingoma kirakaka, baza kureba ibyabaye. Bageze basanga ari Mazimpaka mwene Mibambwe. Baratarama, barahakwa, bararira ingoma zongera kwibambura mu gitondo. Kuva ubwo uwo murenge wa Bugoba witwa Umugina w'ingoma kugeza na n'ubu. Aho Mazimpaka ahagurukiye aho ngaho y'Ubugoba ajya ku ijuru rya Kamonyi, ahatanga ibibanza arahubaka. Haciyeho iminsi atanga abatware base batwaraga mu Nduga, barimo Kogoto wa Munyakibambi na Mugina wa Jenda, harimo Kaza wa Nyeseri wa Nyabuseri, harimo Gisitwe ndetse n'abandi benshi. Abo batware rero umuhungu wa Mibambwe Gisanura arabatanga barapfa. Mazimpaka ngo yabajije imihigo yabo batware bajyaga bahigira se bamusanze Bimbogo, bakamubwira ko bamurusha inka nziza. Nuko ibyo bituma rero Mazimpaka arakara arabatanga, abatangana n'imiryango yabo ndetse n'abatoni babo. Hasigara umutware umwe witwaga Mugaragu ari utuye mu Kinyambi cya Rugarika Hirunda. Hasigara na rubanda rugufi ruyoboka abatware bashya, kuko yari yaje kugira ngo ayobore abatware bari baragomeye se. Mu rupfu rw'abo batware rero harimo uwitwaga Kaza, yari afite murumuna we witwaga Rugango. Kogoto afite mukuru we witwaga Murego. Aba ngaba twaje kubareba haruguru yuko bari inshuti z'akadasohoka z'uwitwaga Mubera Mfura. Bombi rero baracika bihisha hamwe, bihisha Ikigese na Mbiriza mu ishyamba ryitwaga Uruberanya. Bihisha ku mugabo w'umuci w'umunyu witwaga Mubera Mfura. Uwo mugabo Mubera Mfura mbere yajyaga atura umunyu Kogoto na Kaza. Twibukiranye ko Kaza na Kogoto ari bo muri ba batware batanzwe na Mazimpaka bakicwa. Uyu rero uyu muci w'umunyu ngo yaturaga umunyu Kogoto na Kaza ngo bakamuha ibimasa, ariko bitari iby'ubuhake. Babana batyo kugeza ku ipfa ryabo ubwo Mazimpaka yabatangaga. Mubera Mfura rero abaza Rugango na Murego ati, ese mwa bagabo mwe nshimye ko mbahita, kose ko hari iri shyamba nzakomeza kubahisha nte, kandi hari abaza gututira n'abaza guca umunyu, bizageza ryari bitaramenyekana ko bizankurura ishyano? Abagabo bati, twagira dute ko nta wundi muntu tuziranye? Mubera Mfura arababwira ati, nabanye n'abavandimwe banyu banduta, bangirira neza, none nanjye sinabahemukira. None rero reka mbagire inama, mfite mukuru wanjye witwa Mugenza utuye Ihuro mu Bumbogo. Twibukiranye ko hano i Bumbogo ariho umwami Gisanura yaratuye. Ati, ni umunyagikari w'ibwami kwa Mibambwe kandi aramukunda. Mubagejejeho yabahakirwa mugakira, ndetse ubwo abagome bapfuye mubonye ubuhake yakunamura icumu. Baramubaza bati, ubwo se twagerayo dute kandi rubanda baduhiga? Mubera Mfura ati, dore uko mungana uko ntimubuze inshuti, umwe acukwe undi acukwe, nanjye nzaza ukwanjye maze Ihuriro ribihuro. Ubwo yababwiraga nyine kuri wa musozi aho ngaho umwami yari acumbitse. Nuko inama barayinoza, bamaze kuyuzuza ku wundi munsi bugorobye Rugango na Murego bashyira nzira. Igicuku kiniha bageze ibirembo bya Ngamba, aho ni muri Taba kwa munywanyi wabo witwaga Mbuguje. Bararaho bamutekerereza ibibagenza.
nawe na murebera mfura rero yari yarayijoro agenda ijoro ryose bucya ageze ihuro kwa mukuru we mugenzi tekerereza uko kaza na kogoto bamutunze ati none bagize ibyago baratangwa abavandimwe babo bancikiraho ubu ndabazanye ngo ubahakirwe kuri gisanura niba rubanda batabatsinze mu nzira kuko twaje intage ngo tutamenyekana mugenzi arabyemera murego na rugango bashyira nzira nabo bukeye bagera ihu basanga mubera mfura haruro kwa mugenzi ubwo abajyana mu rugo barabafungurira birangiye abajyana kwa gisanura mugenza abereka gisanura arabamusaba mugenza ati nyagasani ngaba ndabakweretse ndabagusabye kandi ndagusaba ngo ubwire umuhungu wawe yona muri 10 nawe yemera kubarokora yohereza intumwa ku ijuru rya kamonyi kuna muri 10 igezeyo ibwira mazimpaka mazimpaka nawe yubahiriza amabwiriza ya se yona muri 10 nuko rugango na murego bakira batyo bakijijwe na mubera mfura wababaniye neza na mukuru wabo kuvugo yanama yabagiriye yo kugenda intage ihuriro rikabihuru rubanda bayihindura umugani ucibwa mu marenga y'impuza mugambi ngo ihuriro ni ihuro ihuriro ni ihuro rero ni ukuvuga ngo ni umugambi wanogejwe ukagira kucyo abantu babiri baziranyeho twabonye ko ihuriro ari uguhura ihuro akaba ari kuri wa musozi w'umbogo aho gisanura yaratuye cyangwa se yarafite icyicaro cye bavandimwe rero aha niho dusoreje umugani w'uyu munsi turabasaba ngo mukore subscribe aho hasi tuye dukomeza dushaka imigani twungurana ibitekerezo hari n'undi mugani mwifuza kumenya cyangwa se ushaka kumenya inkomoko yawo wawutubwira tukazagushakira tukawubagezaho murakoze rero tuzongera ubutaha ihuriro rizaba ihuro tuzahurira hangaha.